Ugenzi muzehe inyikomara afite nawe yari yambaye
Muka mushi zemu. Usali jisho mariko zemu. Para kwele kamuli exi. Termino. Awa rugo sabi njewa na nachi. Aviation. Power. Para kazi mwazo la kula tiza muka. Ndiye kwa tukua haba kontrola. Chuma kwa na haba kontrola wosu. Na mtu ma kontroli. Ibara kazi ya wala haba kawuzo sabi zanji. Ahazaza. Osa haba haja mga harema. Ndiye wa haba umunya baraka kurusha wani muli isi. Dane umunga haba iminafite muli ex. Termino. After imbaraga muri ex termino abakora yo nabo tayari yes dore imbaraga bashaka gukoresha uri ikimugabo kugenda yes nabo baje munde bato imbaraga bakeneye uri imumyi agamuka kagenda tayari nizo imbaraga umugabo akeneye abasirikare kabara abo ngabo babandi batakorwaho nabo muri gear GAEA tayari barakwereka ngamugenzi Mwini Northern Agent Not kwa garote Northern Agent Country Yangwa se alia Not kwa aji Nimugache Uyu ajie kule wande Vabuka ngwa ajie kula muzee Shiao Muzee shiao Kwa mjenzi nisi Kuyu muzee itukwa shayu Nunga na waki itukwa shaya Mwumpa mazina nini na imu nijangu Kwa mfumu itukwa Kanyande kwe Kanyande kwe Chiza Shayu Tishayu Yamu kati Shayu Turole Mujenzi Yamu ya tishayu Shayu Papa Papa Kwa hata nyoki ukamu kati papa Ume mujenzi nisi Yamu lebje Ume nisi Ani muka mujenzi Mbamu shi na mumashini Chiyamu labi zinu ngangu na yeho Chishiko kuwara Mwatu mnye mba mfu ubiji Shayu Angye Miyoshi Ige ufukaga Wafukaje umutima unimo uburgwai Kanda jo mewa Ujenda umutima wa ukura Amini inji Leta umutima wawe Soi None Yeju bawa sungjina shumbushu Uraji jimu nyeleza kwa mkuzimu Na mga nchua kwa nafu Urabizi mga na wanyi Ida jimpenda shu Generation urabizi tukangu magungusha mela chipu Kukwene mela Pienza yu tine Kujina kwa kukwa ufite umulikuwa mei Chipu na yo ugali tukakule meyala kwa nze Yuma ya unje na mo Yuma sinjiru Tukwa panza kwa tukwako meza kukwana Amangwa nijuru Hariko miki alaza na kutukwara Akudu sawa na kutukwara Nago tukwa chekaga Susano Aza kwa shumga na mtu ya ngawe ngi machine yicha wanu Kini ngi machine Mujenzi miki na mtu kwa ye Yaba alikusa ila kode Nando asha yaka kode Ala mtu kwa miki Aitamu indwa imashini yoku yicha wanu Munga na wafti mtu mkomei Yunu mwanyi Mukongo chipu na wea munga achiraga Uchungu wa sito Ndwe ya wisho waka iso diske shatu Kuhitie Na hito Zaa kontu wa mulichungi Mbe itakunje Soli ndo nitu kwa Kwa wala ufata ya kontu wa mulichungi Na hatu katuzi mwonyi Tukwa wala kontu wa kari chile kwenye kwa likosa Na hako tushaka imize vite yunao Mungwa makosa Mbusa mtasha mungu ya rata mulichungi Na hako chaguta mga mga Mbasha kutanga mungu uskuru wa ujitambu Mbamu fasha mungu imbohe Miki awafite mungu imbohe Turore Chika kumugiri chiluchu nga mgana u Luna muka wae source of code Miki Ibi pia hindu kana wa arabe hindu imashini Jii uzewa kabari imashini aliko ni wapte Sore yumfanabi Urazi Nawanu ulajangu wasabe okuriye Ujangu wanovu na aburivge Walutuna hu wapfa Rambo yijuji kwenye na mwajira Nanu ya babari ya nanu mungi Namwe na mbabazi Kumjada jiche jiu zaidra Imashini yonye nisho kwa ya karika ina chip Imeleze Unichipuwa jisumila mkwetele sikufachera Mshisho nisho jiu shuzi Imanu kutanga mbuzi wangu munu wema ijitambo atawari ya bandi Jiuze Jangwa sawa witange ugawe Tangu ulijangu wawe Tangu ulijangu ugawe Tatanjangu kibuka mwenye nisa magambo Enoki ya mugiye Ngo esa usimaniki Utajira imiteke rezo Haya bas Mbukadu ya mbukia ti Bila jene nawe Aba ya kontrola isi la mugabo Yiche ichile mga mundu Shayu Kuhizere na mula vizi Nda kuhizere Mwenye nisa ya mvisho magambo Tanu kanyi Esa alakuwa nichi Yeh Mukonga yana pichupaka kuruhane Nunga mbuza wabijie ibe Yabuza wabijie ibe Mugenzi niwe ufite source of code tayari ila chana muri termino muri ex termino miki alaishaka yangwa aliku muri yangwa wangawa espe na shoka changwa
Usagati, niba no gutanga muntu w'igitambo, tanga igitambo cyawo abantu kugira ngo abandi bakire. Niko emerese muri isi. Ese bashoboka cyangwa sindamenya. Ugenze ibi ngibi, ibyo bita kwiyanga, ukanga ibyawe kugira ngo utabara abandi. Geza gutya ajye ukuta ugenzi uka madamu we kugira ngo azimene. Yibutse madamu ugenzi. Yarasiritsanze kuba yazimena. Uyu musore afite ibipfunsi n'imigera tera wajya ngo ari umuntu bimutera ngo subitera. Ye mwana wanjye yarutse mwana wanjye muri iyi si niyo muntu wenyine ugomba kuba wagirirwa imbabazi. Tayari niyo muntu wenyine ugomba kuba yagirirwa imbabazi mugenzi. Birababaza barakwereka umusore agisanga ku ruhande hanze mugenzi atanze umuryango w'igitambo kugira ngo atabare ikindi kiremwa muntu. Zira kode yazijyanayo bari gutabara ikiremwa muntu cyose cyari kugira ikibazo bari kuzajya bakontorora kuko mugenzi umugabo mwibuke nanone intekerezo z'uriya mukobwa cyangwa se umugore w'uyu mugabo ari wende umugore w'uyu mugabo mugenzi shiayu mwibuke ariho bamukontorora nawe ntibamukontorora barabasha kuba bakontorora abandi bantu kuko nawe arakomeye afite intekerezo zikomeye cyane ntabwo zapfa kuba zafatwa. Mfite ubwoba ko nzicuza amagambo umusore mugenzi yavuze ahangaha. Mugenzi ni umugabo nakumwanga ariko mwita umusore gusa asa n'umusore. Birababaza uzi gutabawe birababaza. Mfite ubwoba ko nzicuza ubutaha yanakeka bazakumva bazagusobanukirwa umuryango wawe. Ndizera ko ibi ngibyo kwa byarangira ntabwo nshaka kuzicuza ikintu na kimwe anything. Tayari barakwereka ahangaha shelu tuyatwa yayifungura shelu ayifungure turore arangije muzehe system connection successful biciyemo shyiramo code source of code azishyiremo turore agiye kuba yarimba iyi code cyangwa se icipe umva zikoresha bigenze neza simbura muri giya ntiyabishoboka muri giya kumbe basa murasa arimbura muri giya arimo arakontora tekinoloji yaho bahise bamuhamya mugenzi muze baramuhaye agiye kurimbura muri giya cyangwa se ubugenzi muri x bahise baza baramurasa bahise baza barabarasa. Tayari turore babe kitwa urufaye muze yabigenderamo ntabwo byari byoroshye turore muzehe musore yarebye mugenzi apushije papa apushije umwana apushije madamu niko ku kibara paka mubaroshe. Tayari mugenzi arabonye sisiteme hari hakurya yagiye kuba yabarimbura bose turore umbaga rwasaga n'agakweto urabubona agakweto nako yaraje afata source of code arasitwara agomba kuzishyira bose bamike barakwereka iyo hejuru mu mibirunga muri karisimbi barakwereka muri x terminal niho twagarutse kode bazizaniwe bagiye kuyobora ikiremwa muntu na simifu baramukontorora agurutya nanjye ndi gusobanura kumva navuga ngo b navuga ngo z barakoresha icyo bashaka barangije barasizanye tayari batangira imikino yabo bafunguye aha ku ruhande bafunguye iyitwa chipo chipshil cyangwa se ubugenzi uriteguye yego nditeguye chipshil bayifunguye ndangije tayari ayishyiramo iya mbere bayishyiramo iya mbere babikonekite ubugenzi ubundi bayobore ikiremwa muntu intekerezo zacyo. Ibi bimwe nibyo bakunda kwita ngo ni za triple six ngo gatandatu ngo eshatu aha icyo bakwereka barimo barayobora abantu batajye kuba babikuraho sasa abantu bose mwibuke bashyizeho microchip turore barakontorora uduce twose system irateguwe. Urifuza kuronchinga ati yego bararonchinze konekta na system neza yabo barashobora konekta ibyo byose bafate satellite n'abantu bose babahuze
akora ubanye na telefone zacu zigenda ku munara n'abantu natwiko bagomba kwatwara tayari bimeze bitu uko mu telefone yose kana twakasayo tayari telefone kwitajya kuri internet na wifi ibyo barabizi cyangwa se na megabyte yera network ufite na byashoboka tayari abantu nabo bagomba kwakoresha tayari iterambere ni ryiza nanone rikaba ari bimwe abantu mwe iyi filimi barimo barakonekta na setwayiti yo mu kirere tayari tayari barayohereza chipshin yagezeyo dore abambere kora abasinziriza abaronshize umukino cyangwa se umugezi wayikoze bose wabashize hasi dorebo abantu batangira kwicana dorebo intambara ziravuka ibyo muzehe yanze n'ibingibi yanze karabaye mama we dore icyo bita umushinga sisitemu irakoze tayari sisitemu yawe irakoze ibyo bose rero n'imyaka 20 na today abigezeho dore bose nawe igikwiye kuko ari danje na warayambaye abantu batangiye kubona bapfa dukeneye ambulance dore ngo imodoka ziruzura mu muhanda ahantu hose hatandukanye dore ngo inganda zirashya ahantu hatandukanye dore icyo bita impanuka bitewe n'iki na microchip bashyize mu bantu iriya source of code irarikoze karabaye mama gwe agomba guhagarika miki system yazamutse niyo magambo mugeze amubwiye genda ufunga chip unayituritse biturikiriza muri x term muri x term tayari bagenda kunze kuko batangiye kuba bakontrola abantu tayari turore mugenzi uko muzeye ababwiye ibintu niko bimeze dore madamu we nawe madamu bamuhaye ibaraga nawe karabaye nabo mundebere ibaze kubona mama agenda gutya hari yenu rebe ibaze mama agwe yo ye ureba mama akagutwara gutya ntabwo ari ibintu byoroshye mw'abantu mwe ni ukuzajya avana mu Rwanda akavuga ati ngiye muri Amerika ukabaye ngo cyo kubipa gusa pyu tayari musore yiteje ex arayireba arangije agomba kubagarika ni muri ex na shame tayari future ngo ni za future word biki ni biki kubeshya sora fayo tayari tayari woy binjiramo binjiyemo kamera saba sera mubonye tayari abandi nabo abasirikare ntagutindiganya basivana boss jiyu ntabwo yapfuye aracyari muzima hawe urimo uratinya iki jiyu umwe wenyine yego ni umwe wenyine kubera umukobwa nawe yaje uyu mukobwa nawe ku bijyanye n'ikoranabuhanga agiye kure cyane avayo umukobwa agomba kugera hejuru agahagarika iriya cipu ese arabishobora ntabwo wakwinjiramo ndabizi sekiriti banyoreje ntabwo bishoboka bishoboka ibiki niwe yaje sore yaje yaje nekaba finale ya filime yanyu muryoherwe extermino yagize yazamuwe niba rwose ubyanze wongeyo uraza kubyihanganira niyagira ikibazo kihaba arafungura afite buri kimwe cyose yahakitse umukobwa n'umuhanga future technology ebintu ni technology twavuye kuri gasete tubiva kuri cd ubu turi kuri flash tayari avayo yaga uri hehe andi kuri top floor ngiye kuba nahagera vo tayari ari kuri top floor 5 o'clock bakoresha imibare si ibyo abanyamerika kuri usanga mubara
ijambo ngo umutanya ngo a bavuga alpha wavuga b bavuga bravo wavuga c sa bavuga iki yes si nukuyera ni cyari ndio ngo ni derita tayari bintu ngibyo ngibyo niko babibara aho twebwe tubara ngo a b c d bibambe ngo abacada f nani nibagiwe cyayo bwaje yewe cyagikobwa cyaramuziye we kigikobwa ni kibi rero bera ku ni a kimurwanye musora fayu musora fayu turara turara musore rwara ku mukobwa rebe kwari cyo yakora niwe kizere uyu mukobwa musore nawe nirwanye agomba kuhagarika mukobwa yaje chatare chatare yaje bien chatare yaje Elia kamugereho aho ngaho igikondo Elia kamugereho cyane Elia ngaho igikondo rwose mfite mfite muda ngaho ijum yaje yabe sasu nari karaga yabe mugaba yabe mugaba yabe mugaba hagati cyabu yabe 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 sare karaga muda tayari sasu ndiraje muri wateje no tubizi we kimwe bana yagason bana yagason filipi na hawe huziko abantu muri isi banza twese turangana imbere y'Imana barababesha barababesha che tayari tayari opa ara imbere ya machine hanse mwese stop get out magaronga sasa barumvirande bose ngumo ngo mwanga musore mujyanze sasa barumvirande subira mu kazi ngaz ara baras ah bose ba kubese turagi abasa asuse ora zisa aswe chote shije ira vuba vuba garika boro sasa bose araje umukoga amukingirana sibyo ara kabik top killer Isha ubwicanye rwose kuri rwego rw'ejuru. Abo tubarukirwa. Kwa cyo tanyiye ungawo. Ebabe tugakontrola iris. Urashaka kujya kuyingingo se ni ibimaze iki? Ukontrola intekerezo z'abantu ntibatekereze, ukabatekerereza. Ari kintu bavuga mu gishinwa. Stand the mind. Tubarukirwa intekerezo. Ubwo ni umuhanga. Ibyo bita ngo chiwan chiwan jin. Ani kiri ako washinwa tuvuga. Umujinya ukomeye cyane uva mu rupfu tayari nta umubiri we rwose ngo wanze chip ariko nta handi ibintu byaburanye ngomba kubona namukoresha arangije kubwo umukobwa wa rero for your daughter tayari sona hantu bamumaritse koga we rono bamushize kigabo ni ikigome nakeza kacyo durakana gatonya Kanuka arakora iki turore birababaje
Boka namba bakwe agarika. Esiyo namba. Taja kuimukini mivari mjenzi ijiz. Agarika tabino. God. Aishiramo. Muzee ya imu gigi. Koka jenefu afuma. Tajali bose yaji. Bose yaji. Niyo mamufati. Bose wa mshetwe. Atero wa. Kubita kwevi. Bose ya lafuna. Koka jenefu siyo kwa defa afuma. Naranje. Diske zos. Kwa leshatu. Alas kontrolo. Tajali. Zini bara. Zitanya kwa esu. Tajali. Ziga na yajuru. Ziga na yajuru. Ukonga lojera. Ana achinga. Ana achinga. Wala kujango uwane. Ujira inchuti inchi. Wajira. Mungazi umunyamu genji. Tajali. Jaya wabisi minyuma. Pina bara zero. Zero. Biyose vichamu. System. Ilahakaze. Yali yaro nchinzwe. Ilahakaritukwe. Inarimbu bose barakira abantu bose baraguka we yewe imana ishimwe haleluya simifi we haleluya moja mugarutse ku murongo we njye arabasigaye ungenye mugarutse ku murongo kuri rezo you are a low life creature shaho umuntu ufite ubuzima bwose ubikirema uciritse kiramufata kiramutera kera cyagisongo turore Sistema mwenyezo ya yahagase Vai hagaritse Mkoga wachu ye Kovijaje nzumunya makuru wachu ye Nye Nye Itukwa ye Yesu musuri na we Mugongo wa ufu ni Mugana ya guwe hasi Musora deva Mwenyezo nukovijaje nze Musore yagutse nagatege bose ngiye gusubiza ibintu ku murongo warebe ko microchip yakora mushinge ukomeza uje mbere ari umukobwa yari yawuri imbere twabibonye yawagaritse gusa umukobwa wacu nawe yavuze ati I made it nabikoze na wahagaritse yeah turuye ati I made it mugenzi kaogwa na muzigo kaogwa na muzigo yitabye imana metere eshatu kurenge nabaho napfa ndakurinda atajya kwibwa umubwira ati ndi umunyamakuru usanzwe ibyo mvuga ni ibyo ndabanga bwese amubwira ngo ikuremo igikomo shayu abura buri kimwe mugenzi usora byibutse umbwisha hari nawe yagiye arahari musore yahinduka baraga ziragaruka we yamukanye imbaraga bidasanzwe bibaraga bidasanzwe eh banje aravutse kuri shitan data sanze gukora azwa za garuka we prete yaje hey tagwe arara imena kazanungira tagwe musore tero bosa chikas tarati basi taragira yo garuka ari kurajya he namukana Bosse na we Ari Yatsa Bara Tera bosse wapi bara kwesh Bosse Bosse Tera Chogas Tewe Firmina we Hazi Firmina Tera Mokwepa Tari Round kick Round kick bara kwesh Bara kwepa Ora sana Ibi fresher He's at the fresh The Fresh Tewe Tamu bara Tamu bara Rimge Bosse para Mubara Bosse para Mubara Bosse Terura Bosse Chinyas Bosse para Mubas Para Mutera Bosse de Chajiga Vai Bosse Musura Yash Terura Tiuma Sempo Musura na Iporoca na Fukaba Toyari Nanja na Iporoca Nanja Bosse Jadi jeputi Bas Tayari Nyewe Naka Nyabok Nita Bakubinu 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 Ben Nabika mbukwa wijira Nyewe System yanzi Yiri mbuye Nyani gokwara Tony Jayaj Tayari Nyewe Nabakabia Bila hinduka Bisura ukomeje bisanzwe urudubi Umutabara umutabara ka
ntabwo bwicura ubutabera bwicire inzira ngo ubutabera mu butabera bwishakire inzira mugabo umushinga we uramurimbo wikoreye tayari mugenzi dore akakobwa akanuka abantu gahagaze atese abagabo mugenzi akari mbangaha gashobora kuba gafite icyo gasobanuye kuri filime mugenzi araturitse turore yaramanutse umugenzi yaguye ku modoka ibyo byose byari inyuma y'amahano kasirove ati rengagiza abo ngabo bashaka kuba barimbura isi yacu ese muri bande mugenzi ntabwo twakwihangana ngo isi irangire gutya ntabwo bizigira biba ntabwo yarangira nabi mugenzi papa yaguye ahagana hasi afite ikirenge mugenzi nka cya wa mugabo navuze afite ikirenge mugenzi wagira ngo ni iki cyogajuru cyogajuru buriya wazi ko kigira ikirenge we hari ibyogajuru bigira ibirenge ese uriya makanya urabizi ibyogajuru sibana muri filime gusa barakwereka x yabaye x zitingi mugenzi ari umukinnyi w'imena na production barakwereka sasa filime umuryango urarangiye filime muri x madamu aracyariyo madamu aracyariyo na kaka gabo you are perfect work of mine tayari ko you are perfect work of mine ino uzagukorera akazi madamu we azangana n'umugabo we mu gice cya kabiri ndabakunda cyane wuzitingi ya mukinnyi w'imena banza akomoka kuri jingutu wuzitingi aha ngo ni wuzitingi ndabakunda cyane babaye indirimbo tugakora n'amafilimi tugukorera indirimbo ya audio tugagukorera n'indirimbo ya video dukora n'amafilimi atandukanye tugane dukorera hano mu mujyi wa kigali kandi dukorera ku giciro utasanga ahandi tugane tugufashe kuri 0785213050 ya filimi mwari mutegereje muri benshi yasohotse ubu yabaye iya mbere ku isi yabaye iya mbere muri Hollywood iyi filimi ntuyicikwe ubu tuvugane yageze kuri YouTube bayita Gate of Hell iyi sizoni irimo kubica bigacika irimo imirwano irimo urukundo irimo ibintu byinshi cyane bitandukanye yikurikirane kuri YouTube kuri TV 7 AS Kabuye iyi filimi irimo ibyamamare by'Abanyamerika irimo ibyamamare byo muri Hollywood hudu iyi filimi ni gucike yitwa Gate of Hell iyi filimi ni gucike ubu tuvugane yageze kuri YouTube yikurikirane wirebera ibyabaye itaziburirwa irengero abandi bicara hasi harashya Yesu we kombi Master Fire yiyiziye Master Fire yiyiziye aratwika dore ukabyaro dore imbaraga dore imbaraga dore imbaraga yewe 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 arahanga yewe yewe ayipo yarigize karaka jyarongera rabyuka Yesu we dore amaso aracana ibi ararabagirana arangije rimwe kabiri kawe biriya ni ibiki